Bombo clap. Bombo clap. Ndaje ngereyo umugore atangira anzengereze amafaranga ntayamara yose ntayamara. Niba ufite 1000 kizane tukinywere noro. Siko ndi mu muhanda. Bombo clap. Bombo clap. Namweye ibintu byose nabaye umukire. Ngo satani naguhamagara nguve ku nzoga uzamubwira ubundi icupa niryo rya mbere. Hano urakane n'abarokore ubu zo naba ndi kugenda gusya n'umurokore yewe. Ariko sinibeshye inzira. Menya nibeshye inzira ari hariya buriya. Muzehe Gakwisi amafaranga yanjye afite kandi ubu yayanywereye ndabizi. Ndamwica. Bombo clap. Bombo clap. Oh Jesus is Kagwe mu ruzi nakubonye ugwana yanjye sha. Abo umujinga ari kurinda mbwira ngo ndakure. Ndarinda ngwa mu mazi kubera iki sha? Nugoze noneho ngeze naho nkombe icupa koko. Ibi bintu ndabona ntazabishobora rwose. Sinzashobora umugore nk'inzoga gutya. Ntabwo bizavamo kabisa. Ahubwo uri kumpamagara. Tuza sha ibiceri byanjye 200. Urayaha amapenda gukuramo umwuka nutayaha. Ndumbwira ngura wahaze se je nahaze. Kanze tubone. Nzagende mbere nkabatewuje nibo kuma YouTube pe. Ntabwo nabiyeme. Ahubwo ja wowe uri aho uri kumbwira ngo amafaranga yawe ari he? Ariko ubundi uzi ko wajya nagutinye. Ubundi kubereza amafaranga. Amafaranga rubanza. Shaka amafaranga yanjye 200. Rubanza yonyine. Uyibona ufata umuntu w'umugabo mu ikoti. Ahubwo si umugabo ko ngubu uri sugabo nta n'ikintu kiri. Sugabo. Mbere cyanjye se nyine gira vuba. Nta biyasugabo ariko ntabwo yamase. Kuko hari abantu bari kutubona. We banzu yaka ahubwo wowe ni ingofero nabyanjye sibyo ingofero n'ikoti kugira umuyimani inzoga zigiye kuzanyambika ku gasozi ko wabona wambaye ikoti ufitiye amadeni nka 200 ubu nagiye nambaye n'ibitambera se byambera wambe muki n'icupa nzarigurisha ribaye angahe gusa ntirwahuriyemo ngaho. Jesus is love. Mama yanjye ndakeka ibyanjye mbibonye. Jesus is love. Ibintu byose uribwa rurabijyana kubera inzoga. Nshobora kuvuga agiye kuzakuvamo. Niba ufite 1000 kizane tukinywere n'urupfu ruryaba. Shaka ujye kugushakira ibiceri byawe 200 ntabwo iyo myenda yose wajyana ku biceri 200. Kagende mbishake ubundi jewe mpite urumere z'ibyanyu kazuwe ku kabari n'amacupa 2 yonyine arahita arikora. Ntabwo nabyemera.